tujye studi bigoye none iri kwangiza inote mbese yose yagura amakote cyangwa se agurira abambara imbote intore ziri kumwe intore bro niba ukize ndakenye mbitore urashinga amavi babisoza cyangwa uratega umusaya abahonde ubukorone bwari bugonye bwaramenetse sinabuyoye abapipa mufite ubudodo herikapona hacera bacore gusari wasase gusarira ibyisi bikira biyenga nimuzi gukurira mu myenda gafite ifite n'imyenda anga kunyumva uzumvira ijeri uherenya kanga ugeze muri nzeri ndikwiruka ku byanjye buri ngoma zikinwa ahantu hose ugeze wumva muhere muzika nyarwanda zahora hasi kugeza muretse ubudebe ubiza arabizi utabaziza abazo bita Robert Makene na Lebe afata umusani cyereka Marina ufite amagwede turambiye kuzinduka twumva radio murima mukina amadebe ngo nuko yapesha umufungo mushashiduka turi kumva amahene dore impamvu tutamera nka Neja ikinyoma cyahawe inebe nziko tudakora imiziki ahubwo icyo utazi maniga bilima andaburije oya runo wazamba bikagaruka ho mukoye kuva cyane ntaragaruka mu rugo yarandaburije pe aho uri kubisaroro phone arayifata Yes, it's the time of the time in the time nitwa Muyange Entertainer nizere ko nawe umeze fresh cyane by'umwihariko mpora ntagira ikiganiro nkushimira we wamaze gukanda subscribe kuri channel yacu Muyange TV ukatwereka ko ubane natwe umunsi ku wundi ariko nawe utarabikora why not it's your time ukanda subscribe kugira ngo turusheho kubana umunsi ku wundi ndetse ibintu birusheho kugenda fresh cyane ariko nongera kwakira Petit Frere wa Juno Kizigenza harashize igihe gito cyane tumwakiriye ariko n'ubundi reka twongere mwakira kubera ko iyo dukoranye ikiganiro mukagikunda why not tutamugarura turongera tukamugarura ndetse tugakorana ikindi kiganiro ariko ndagira ngo uyu munsi tuze kwinjirira muri vibe twinjiye tuvibinga indirimbo ebyiri imbere cyane ya sinigeze menye ko babikora sinarinzi ko byangora ko bisaba ibitambo kubikora umutima nawe wayicyo usaba iyi si saba amababa bidashoboka nibyo nabonaga finali numva ari gukotora iye umutima wakarazwe n'isi uhinduka urutare nabikoze hakiri kare kubera imibare bisaba gutuza ugapuha ugashaka ubukare nagarutse sanga umuseke uminduye y'igisare umutima wakarazwe n'isi uhinduka urutare nabikoze hakiri kare kubera imibare bisaba gutuza ugapuha ugashaka ubukare nagarutse sanga umuziki uminduye igisare umenye uburyo ibi bingora yeye wenda wama respect ukumva imvune fite zibi uwaje umwana yahindutse bibi amagara nashyize ibirere ngo ngunde mbone nanyanguza imibare kuko ubuzima ni nare bisaba gutuza ugashaka ubukare kubikora by'ubunikare bisaba gutuza ugapuha ugashaka ubukare kwishaje gishi nk'iginare birangira umutima ubaye urutare imana ufite yibatera guhaba bacyumva ibindimo bose baratara mu byanzanye ni harimo guhatana mufite umutima mwiza twakorana hongo se ni yasaza yinjiye muzika yindutse ikirara mama pfukamye arasaba ati muyobore basi nawe bitabi vision ndiho yaruko bastakwe ko numvaga nkora ibyo nkunze nibeshi nzi byari bitunde singe warutaga kubona bikunze umutima wakarazwe n'isubindi ku rutare nabikoze hakiri kare kubera imibare bisaba gutuza ugapuha ugashaka ubukare nagarutse sanga umuziki uminduye igisare umutima wakarazwe n'isi uhinduka urutare nabikoze hakiri kare kubera imibare bisaba gutuza ugapuha ugashaka ubukare nagarutse sanga umuziki uminduye igisare imihanda yaminduye indani nahinduye isura kuva honje agaciro k'ibyanjye reka sinya bashinza kutumva ijambo rya mbere nabwiwe rimbwira yuko bitazana kunda ibyo nibisanzwe nibanyurwa abasa nibakuba abanzi bamungwa bikora kuko mbikunda nibyo agira icyo bintwara na munyarwanda bazanikura na munyarwanda bazanikura igicoma ndahunga umuryango wanjye ndawutunga umutima wakarazwe n'isi uhinduka urutare ndabikoze hakiri kare turatandukanye ndashaka gukorera mane mu muzipare kandi nusuzime haye sasa do pare umutima wakarazwe n'isi uhinduka urutare nabikoze hakiri kare kubera imibare bisaba gutuza ugapuha ugashaka ubukare nagarutse sanga umuziki uminduye igisare ati nasanze umuziki uminduye igisare nizo vibe twinjiye mu feedback nyuma y'ikiganiro twakoranye navuga ko cyanakunzwe n'abantu batari bake tugende ku mibare ndetse na comment twagiye twakira feedback wowe kuri wowe nyuma ya kiriya kiganiro nizihe
Yesu uregereza akamahirwe uze kongera n'akajwi kugira ngo ni danje tu yego Imana yayo narabikunze bimwe bitabaho bya danje zikurebwa n'abantu bangana kuri ari ubwa mbere ukoze ikintu byaranunguye yego byaranunguye tu abantu niki bakubwiraga niki wari witeze se bwo niki wabonyemo niki wasanzemo ubu harambwira ngo burura koma burura basha harabambwiraga biracyari hasi tu ariko inka byakira nako nabigenza Yesu uraza kugerageza ibyongera akajwi cyane mbashaka umuntu ufite energy kugira ngo bize kugenda fresh cyane ari nakusoma ku kantu wenda kugira ngo vibe zize kwiyongera ariko navuga ngo uyu numwe mapeti twazanye dukorana nawe ikiganiro abandi babwira ni muri umuntu wa Juno Kizigenza bamwe ni babyemera ariko reka twongere tuzi tumugarura ariko ikigamijwe no kugira ngo tuvuge ngo impano zirahari ariko se niba zihari kuki tutazi boostinga kugira ngo zigaragare ni discovery the hidden talent reka twongere n'indi ndirimbo imwe ubundi Goma bita ele kazi urakazi yes reka tugende let's try buri ngoma zikinwa ahantu hose ugeze wumva muhere muzika nyarwanda zahora hasi kugeza muretse ubudebe ubizara bizutabazi zabazo bita Robert Makene na Lebe afata umusanike reka Marina ufite amagwede turambiye kuzinduka twumva radio murimo mukina amadebe ngo nuko yapesha umufungo mushashiduka turi kumva amahene dore impamvu tutamera nka Neja ikinyoma cyahawe intebe nziko tudakora imiziki ahubwo icyo utazi maniga Billy Mayele album ziringu bakwima Kalifti Shaze njya Chapati ako Osna ishimigata abahanzi mu Rwanda tujiswe n'isari apfumba sinzozi z'abana igihumbi pubera jugunya nk'amabyi dufite anga yishira isasu rimwe rikagera mu gifu dukora umuziki mwiza ku buryo tutajye turavunika nacyo twakora muturusha pa umutima uzaturika dufite imihara amarira turira nijoro n'Imana yazi uzabaza inkari inkuru yo kunywa icyayi mu kamenitazi bikati byo korana isaha gusa kuri nge sinjya mbifana gupostinga ukora ibiraka bagurima kukibagirwa dala simbabwiye ibyo wadizina habajya kuzitanga tuzabazifata nibitaramu bibere naha mutumira bujuje ibyo mushaka umuco cy'isatu butatu murasitu bunda sele twabuza maniga igihumbi kubera hiti yabagize amapede uko mwavirana kose na hiti y'imari ibihe byose agasani gakoza gahiti kagenda imihanda gacanye ability nikamenye ko bwije mu cyakarika byose gakulatije nimwamenye ko nize natinze ndimo ndakura nizo tize nguva kuri stage nanga n'igisupu cyabitse inanga buri bwa mukobuje buzana n'ibyago muri mu byago sigaye simbukisha amavu mugende gatsibo yabaye ngale konvoyera amashoti se kwindutera amashoti ukumbe stage bamwereke jer gucemba niyo tike umva ko twigize ibyaha dushinja yabaye byo tumanikwe muracyaseseta ibirenge nk'umitungana ziturusha ubwenge muracyari kunutsa ibirenge mumena kashi kuri zindege ngo zizazikora amafete nuzane fata zishaka amafege ngo baby ngenda gushaka nicyo utabona nitakupata ugize under meje nk'imashini fata emese abastari tujya kabenzi sorry nako under age ufite imitotilito y'umusore ufite umugore umuruta usibigutwa amajoro yose uyamara ukunguta ugwihwa jambo munwa nabeshye imbwa nyereka ibya ndekera ibyanjye nasanze uri dage nkweretse ibyanjye wagabuye mva genda ubanza ukure nyumuzane n'utubule nuzaniki blend ndagutsimba bebe mbule genda ubanza ukure nyumuzane n'utubule nuzaniki blend ndagutsimba bebe mbule buri ngoma zikinwa ahantu hose ugeze buri ngoma zikinwa ahantu hose ugeze umva mupampa wow ni discover the hidden talent narakubwiye ngo dufite impano ariko reka dushyireho uruhare rwawe se wowe uruhare rwawe n'uruhe kugira ngo impano z'abana b'abanyarwanda zibashe kuba za boostinga nta kintu usabwa niba tumuzanye gutya nawe ushobora kumwereka undi muntu ndetse undi muntu nawe akamwereka undi muntu kugira ngo ibintu birusheho kugera kure ubwo duherukana tubwiraga kuri gukora indirimbo yawe uri kwandika indirimbo yawe kuri ubu bimeze gute ugendanye n'imiziki yawe indirimbo zirahari nyinshi bya danje hari zanditswe hari zakozwe hari zanditswe zakozwe wapi nta bushobozi nta nimwe irakorwa ariko reka twizere ko bizakorwa kubera ko nibyagiye bikorwa ntago byatangiye byose ni Imana byahereye gahoro iyo nkugaruye rero n'ubundi abantu baba barakunze vibe zawe nta yindi mishinga tuba tugiye kuganiraho ahubwo kugira ngo twongere tuvibinge ndetse n'abakunze vibe zawe bongere bakubone nyirizina reka twongere twigendere n'indi ndirimbo imwe ebyiri tujye studio bigoye
none iri kwangiza inote mbese yose yagura amakote cyangwa se agurira abambara imbote intore ziri kumwe intore bro niba ukize ndakenye mbitore urashinga amavi babisoza cyangwa uratega umusaya y'abahonde ubukorone bwari bugonye bwaramenetse sinabuyoye abapipa mufite ubudodo herikapona hacera abacore gusari wasase gusarira iby'isi bishyira biyenga nimuziga ukurira mu myenda gafite ifite n'imyenda anga kunyumva uzumvira ijeri uhere nyakanga ugeze muri nzeri ndikwiruka ku byanjye muzanjye njye nabanjye wunuka sinzi uko yapfuye mvana imbere iyo niga ifite duzi amenya mera ku majigo nituri niga naho menya aho utuye imizigo ya furo turahamba murarapiki mubyina amahamba promotion zo ku muhanda muziko ziza turenze u Rwanda turiro kofo ubugeni bwacu buri mu bifunyiko kanali box zibula amaheto wishowe mpoti wo muri marato ko wihaye njyana wayihawe nande we kandi nande wayimitswe nande yimitswe na gengo yiwe yigemera kurusha imyaka usaza kakanya utaramara umwaka iniga ziri guca amakamba zigete zikamba kamba unyumvisha rapuza amapede sineze gukina amabyi kuri CD umva sandiri hadiko umva suririko n'amarangi ya mekiko umva frota zumva nabaswaye imboneka rimwe ni brother ni mbata yes ari nako ni brother ni mbata turi kurapa ururimi rwacu genda vuga ikinyarwanda ngashiga inyuma nkaho mfite umwanda kwishona ari umwanda muri kunanyuka imva ruganda nije amashuri nabukanda ase mu mutwe akora umuganda niyongera byita umwanda se niyongera byita umwanda uzongera ubyita umwanda iniga ziritu vuga numve wongera utuvuge nkumva wongera utuvuge nkumva ngujyane gusura bariyo mumva rubanda bazira kutumva mu gihe ingimbizi ziragatuza wiyahura ajya kwa makuza wose undi ukajya kubyina itunda ndize utavangiye sinjya sigaza dusangiye ndabasaza mbatangire ndabadoda kugeza murangiye sinyikeneye kuba umustar ariko nyaza cyabikeneye kuri njye ibyo narabirenze uzumva imizigo cyangwa ibireke ubuzima ni hatari mu barapa ndacyari rushati biba byiza iyo wikize hasi ikirombe bacukura imari ntegereje kuzambikwa imidari ati ntegereje kuzambikwa imidari kandi mbivugira aha umunsi umwe uzambikwa imidari kubera ko talent irahari uyu mutipe ugarutseho ku ndirimbo ze cyane mutipe yitwa nde amwita Zio ninde kuri wowe uririmbye indirimbo yari ko byanga bikunda ndavuga nti numwe mu bantu wateze amatwi cyane yaba indirimbo wahereyeho ndetse n'ingi ya kabiri kugira ngo ufate izi ndirimbo ze ntago ari ibintu bisanzwe imyandikire yiyumvute akaboko kukumvute byanga bikunda uruhare rwo indirimbo zirimo ubutumwa yego ubutumwa bukabije gute umuntu ikintu akora gikunze ukita umwanda ni gute gute ingoma zikinwa zose mu Rwanda ndamwemera ariko ntago ari sawa ndetse ku kindi indirimbo zose zikinwa ari gusa kubera iki abandi ba producers bahari nabo bakora ariko bamugana ikinyamwa cyahawe intebe uriya mutipe navuga ko ari umutipe navuga ko utangiye kumenyekana kuri ubu tutari tuzi ariko akaba ari gukora amateka cyane uri kubona hari change yazanye mu muziki none kandi kagoma kankureye muti reka tugende nako nta kibazo ndakubita akantu gakeya nta kibazo let's vibe ako kana nanjye niko nkunda man nanjye umunsi umwe kazaga yes nabura uruzinda fata gitari ngishyura gitase mbahati mistari ni gamwe muhabi we namustai tsiki na muntu usigaranye ideni Kigali yose kuri move mbere yuko wita Rwasta ipfunura imari muvuzuru mwana mupinda shabana pinga yes turacyari muri Discovery Day Hidden Talent ariko twari twakwakiriye n'ubundi tugiye kuza gukomoza kuri talent yawe ariko n'ubundi tuza kuvibinga ariko twari twaje gukomoza ko uri muri muna wa Juno Kizigenza ubushize twakoranye ikiganiro abantu bavuga ibintu byinshi cyane baravuga Sira Mpeti no kwa Juno bimeze ute ubundi aheruka mu rugo bimeze gute muri rusange andaburije oya Juno wazamba ukagaruka home ko kuva cyane ntaragaruka mu rugo yarandaburije pe aho uri kubisaroro phone arayifata nari phone arayita turavugana kubigendanye no kugaruka mu rugo cyeka musanze imigi nta kintu abivugaho wapi tu reka tugende na kamwe mu karirimbo ke kubera ko ubushize abantu bakunze indirimbo ze cyane waririmbaga reka tugende na karirimbo ke kari hafi yawe ubundi tuvibe shayara ko babaje mwana siko utagishaka no kuririmba indirimbo naye nzabakizigenza ari nakureba kakabatiri akanoza kariho umuriro karaka okay let's go Enis bitaka ka vibe keda taruka ubiturankunda se naribe
ngo niba Imana izi urwo wankunze ese yakaretse umara intambwe uhora ushaka iyo si iruta izindi ye urankunda mbona imba umutima uhorana n'ukuntu utaha umutwe wawe utaye buri uko nkusezeye nturabeho ye urankunda numva bavuga ko n'amana y'ibyiruka urankunda wenda ntabwo none amahirwe ari tweye urankunda umbabarire kurambirwa kwanjye urankunda igihe nicyashya wenda ejo nitweye urankunda hari ukuntu mbana numva bincanze nkanumva wallahi nashima mu mutima icyakubwira ukuntu mbana byirase nyamara bikanga nkajabukwa imitima every time nubwo ubona nitonze agesa na fulani rekuye umutima gusa mba numva muri njyewe nihuse jani ya mapenzi ni pole pole yeah oye oye ni pole pole yeah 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 ni pole pole yeah niba Imana izi ibyo dusaba mu mutima nakuyishyuza sinzi impamvu bikuvuna mu butayu ejo mu migezi wenda ntabwo nzi iyo bigana birora kenshi bikambabaza rarira kenshi ugasagabaga nawe mvuze akambabaza ntabwo uyu munsi turi buze kugaruka ku mukunzi wawe ariko waratubwiye ko ahari ariko twizere ko ameze neza turi hafi kugana ku musozo ariko wenda ntabwo nagenda ntakubajije aka kabazo mu buzima busanzwe bimeze gute uretse iyi miziki ubuzima busanzwe bimeze gute usibye se nkapuha nkashaka ubukarira ikindi ni kwa kundi nubwo nabwo bwabuze bwarabuze ubukara ariko nyine ntabwo kurenzeho tu nk'umusana ugomba kwihiringa kugira ngo icyango kiboneke kwihiringa yego icyambere ni igikorwa icyambere ni igikorwa yes ni umwe mu bapeti rero navuga ngo bari full package kubera ko afite talent kandi afite n'ukuntu yiyadabuta ashobora kuririmba indirimbo z'abandi ariko nawe bidakwiye ko afite indirimbo ze ikiba cyatumye wenda tugaruka tukamugarura n'ubundi ntagaruka kuvuga ngo tuze kuganira ku mishinga itandukanye ahubwo no kugira ngo impano ye igomeze ayibereke ndetse n'abayikunze bakomeze kubona ko ahari mu gihe atarashyira hanze ibikorwa bye bigiye bitandukanye uyu munsi yaje ari muri mood ya hip hop nabibonye yaje ari mood y'umurapa yaje yanarakaye nta n'imikino afite reka tugende n'indi ndirimbo imwe ya hip hop ikuri hafi kuko ndi kubona ariyo mood wajemo uyu munsi kugira ngo mu kanya tuze ugenera ubutumwa abantu n'ubundi bagukunze cyangwa se n'ubundi bafite uruhare mu guteza imbere impano nshyashya cyangwa se bafite umutima mpora mvuga ngo ni inshingano yawe ni inshingano yanjye kuba impano y'umwana w'umunyarwanda twayiboosting ikagera kure bizakugira uruhare bizagira uruhare umunyarwanda ndetse bizagira uruhare n'igihugu muri rusange ari nako asoma ko kantu kamuteretse imbere kugira ngo ibintu bize kugenda fresh cyane somaho nta kibazo free yes somaho kugira ngo ibintu bize kugaruka biri fresh cyane reka tugende n'imirongo ikuri hafi ntago ndita ngo indirimbo ni yandi ntago ndita ngo uraremba indirimbo zingahe kubita imirongo mpaka igihe uruhiye ubundi uhita utanga ubutumwa tukubwire ngo subira kwihigira ubukaro let's go fax niga zose zifera n'amaputo yose ajya dinera imihanda yankoreye izina sinita ku by'isi ni gutyo nzikina imifungo nyitsimba mu mujyi no mu byaro nkabigisha umujyi umuyobozi w'iyi mihanda utarancaho nandaga muntu uhagaze ndacyari bije nshaka villa family nakatiye mu jiza rivayi natangiye grand institute nyakamwe ubutuzwi nka gengiri big yakabye nukura abana bankundira kondista eta bafurira cause ndi up niga muzumvi ifo ili hadi ibinimwa bishima na soze live bayabaje igitugu mukanya ngatira ingurube zigize kwangwe saba over ngimigisha isange amabima kigani nyakate nica umuzungu amagini ngagutuza amahoye imihanda ngacukura nkora muzika nkuwenda gukenyuka amakeshi mushyoma kayabara ngo baratwanga tuborusha pesi cyane sinizera n'abamvuga neza ibi byose nuko nshaka keshi manifite inzozi ngari nzagura desi ngo baratwanga tuborusha pesi cyane sinizera n'abamvuga neza ibi byose nuko nshaka keshi manifite inzozi ngari nzagura desi a big landing siniyizi ndyamye Jena ish kevni tubikoze kwaje ndikirura oji niga peti ryanjye ukomeza icwanga mitanguheza ibyapa mitamuheza ibyapa arikomeza ati muheza ibyapa umurongo umwe wa Bulldog kuri hafi hari Froze cyangwa za Bushari cyangwa za Betray abo bantu ko ari batatu ubwo maba bwanjabutse ariko mba muzi tuwe kuba bwanjabutse ukuri hafi any song yose iri hafi ntaribe ubwo mubundi hafi hip hop iri hafi cyane cyasigaye nita
ku byanjye nasanze kureba iby'abandi. Okay, ngaho dukubita imirongo yawe ariyo dusorezaho noneho. Okay, nari mfite hari akagoma gashyashya ndimo ndakora bita ifari. Yego. Kamba kubitura gakeya. Mwumva kakunda mwaje. Yes, reka tugende n'ifari. In my love nimbikubwira ujye ubyumva njye simbiterwa n'ifari nubwo ubunyumvaho fuke no sifari oya sifari mba ndikuye ku mutima akandi kandi narebye yohereje nzandika igihumbi zivuga ko ngukunda ariko njya kureba ngasanga na rumwe wigeze subizamo ariko se mani iki cyana kizabi cyanjye ese basa bibiri kifoye ako se basi njye nzana kuzire umva wamfata so fresh maze nkagukoma divine my darling erega njye narakwihebeye cyo ngwino unyegere ngufate fresh maze iby'amagambo byihorere maze ubinkorere ati abandu bihorere amazu binkorere. Yes, reka ibi bintu tubisoze gukereka tubisoze utanga nimero zawe ku bantu bifuza kukuvugisha bakubone byo byihuse ndetse utange n'ubutumwa ku bantu babonye impano yawe ndetse bakabona talent yawe harani ishobora kugera ugira icyo bisabira ubundi tubishyira akadomo tukubwire ngo n'ubutatu zaza tuvibinge naravuze ngo nta mishinga mba naje hano gusesengura ahubwo kiba kigamijwe no kugira ngo talent tuyizane tuyikwereke niba ubona hari icyo wayikoraho uyigikoreho no musanzu wacu ni Discovery the Hidden Talent. Let's go. Namba yanjye ni 072 12 760 42. Namba yanjye niyo ngiyo abantu badukurikira ndabemera ndabakunda. Ubutumwa nubwo. Ubutumwa nubwo. Ubutumwa nubwo numva ubundi je nkunda gufashwa. Nkunda gufashwa. Umfashije yego. Nakwita papa cyangwa nakwita mama uri umumama. Yes, rero nanjye reka mbisoreza ahangaha nitwa Umuyange music yanjye shaka igira hejuru ku rwego rurenze. Yes, kuko ngiye mirongo ndayifite apana utungutu ndimo ndakubita. Dufite ubugoma. Right, nangira kambisoreza ahangaha rero nkubwire ngo we wakunze ibiganiro byacu n'ubundi umunsi kundi tukugezaho ahanini tuba tugamije kugira ngo uzampano ziri hasi cyane zidashobora kubona aho zitoborera natwe tugerageze kuzizana tuzikwereke ndetse nubona niba hari nicyo wazikoraho ugikore kugira ngo ibintu birusheho kugenda fresh cyane. Reka nkushimire by'umwihariko mpora mbivuga ngo we wafashe umwanya wawe ugakana kuri subscriber ukavuga uti nange reka ntanga umusanzu wanjye ku mpano z'abana b'abanyarwanda ni by'agaciro cyane ariko nawe utarabikora ukaburebye iki kiganiro kandaho kugira ngo turusheho kubana umunsi kundi manuka muri comment utwandikire utubwire ukubona ibiganiro byacu ndetse dusigaye dushyiraho na nimero yacu hasi nimero yanjye ngewe nsigaye nyishyiraho kugira ngo wifuza nawe kutuvugisha ku bintu bitandukanye nawe watubona tuvugane fresh cyane. Reka nkubwire ngo ciao.